imurenge mu gihe abana afunze batari bake mu karere k'imisozi miremire miremire bare bategereje gukora ikizame cya leta uyu munsi nibwo bakoze ikizame cya leta mu gihe bamwe muri bo batashoboye gukora ikizame. kizame bitewe n'imbogamizi zigiye zitandukana birimo kurwara ndetse no kutabona amafaranga yo kwishyura aya mashuri ku murongo wa telefone aho twavuganye na mugenzi wacu byiringiro faustin ndetse anaganira na bamwe mu bayobozi bateguye iki kizame ndetse na bamwe mu banafunze babasha gukora iki kizame

ganiriye na gani ruhanga mubaza ko nta banyeshuri kuba bataje gukora bite, ba, kizame bitewe n'impamvu zitandukanye yamwekuko ari abanyeshuri bataje gukora ikizame bitewe n'ibibazo byo kurwara ndetse n'abandi bahungabanywe kubera imvururo zaranzwe muri gupimabasi mumyakaside mu rurenge mu kwezi kwa kabiri gushize n'ukwa gatatu ariko kugeza ubungubu rero bamaze kwinjira mu masare reba bakora ikizamini abaje gusa na mubaji umubare wari uteganyijwe ndetse n'uwo bashobora kuba babonye nkuko bitarashoboka ko bakiyaya ba cyangwa se bakiyaya bagenda bandika umubare w'abanyeshuri bashobora ko baje ndi ku santire rero hano mpimbwe kuri jafi ndi kubona kuri kiraniro rero iyo nkuru mbona ya david heme natwe ntaze kubabwira uko bizoba bimeze ndetse n'umubare wari uteganyijwe n'umubare uhari